mwifurije gukomeza kugubwa neza no kugira amahoro n'amahirwe. Imana ikomeze kurinde kandi guha umugisha wakoze guhitamo televiziyo yawe, televiziyo y'ugukunda, televiziyo kugeza inkuru nyinshi zigiye zitandukanye. Ubu ngubu reka tukugezeho byinshi bigiye bitandukanye bikurikiye inkuru twabagejejeho, tubabwira iby'iproposwa rya Mwiseneza Josiane, umusore basanzwe bakundana wamusabye ko yamwambika impeta y'urukundo rudashira bakazabana karamata nk'umugore n'umugabo. Iyo meta Josiane yarayemeye. Twari twayihaye umutwe ugira uti umusore utazwi yegukanye Josiane, umukobwa gukundwa n'abanyarwanda bose, Mwiseneza Josiane. Uwo musore uyu munsi wa none yamaze kumenyekana, tugiye kubabwira uwo ari we kandi tubabwire byinshi byerekeye kuri we ndetse n'icyo akora. Iyi ni televiziyo yawe, kora subscribe, share ndetse na like. Uwo musore amazina ye azwi ku izina Christian, akaba atuye mu mujyi wa Kigali. Wakwibaza uti umusore witwa Christian wambitse impeta Miss Josiane ni umuntu ki? Umusore witwa Christian ubusanzwe ni umwartiste, umushushanyi mu mujyi wa Kigali. Abimaze n'igihe kitari gito kuko yabanje gukorera muri kampani yitwa Super Ego, yubatse izina mu mujyi wa Kigali mu bijyanye no gushushanya, kwandika ku myenda, gukora amakashe, gukora ibyapa, amabanderole n'ibindi. Yakoze igihe kitari gito nyuma za kunaniranwa nabo baramwirukana, ajya kwikorera ku giti cye aho yashinze kampani ye yitwa Orin, ikorera mu nyubako ya City Plaza iherereye mu mujyi wa Kigali ahazwi nko muri quartier commercial. Amakuru aturuka ku bantu be ba hafi ni uko ari umusore utarabaye mu rukundo cyane ngo abe mu rukundo rw'akajagari, akundane n'abakobwa benshi batandukanye. Gusa hari umukobwa ngo yigeze gukundana nawe agitangira kwikorera, urukundo rwabo nirwaza kuramba kuko uwo mukobwa yamubenze amuziza ko ari umukene. Kubera ko Christian yamukundaga cyane, uwo mukobwa yahisemo kuva mu gihugu yigira imahanga aho Christian atazongera kumuca iryera. Bikaba bivugwa ko yatangiye gukundana na Miss Josiane nta kizere yifitiye kubw'ibikomere yari yaratewe n'uwo mukunzi we wa mbere. Gusa ngo yanze gucika intege maze aza gutungurwa no kubona Miss Mwiseneza Josiane amwemereye urukundo, maze amwomora ibikomere byose yari yaragize mu rukundo, ari nabyo byatumye ahitamo gutera ivi vuba na bwangu kugira ngo batazamumutwara akongera kubabara bwa kabiri. Gusa ngo urukundo rwabo rwagize imbaraga cyane kuva aho Josiane agiriye kwiga muri kaminuza ya Ines Ruhengeri iherereye mu karere ka Musanze, ngo kuko Christian yakomeje kujya mwoherereza intashyo z'urukundo urudaca. Ikindi cyateye akanyabugabo uyu mukwe w'abafana batari bake ba Josiane nuko yari amaze gufatisha muri business ye, ku buryo bivugwa ko ari mu basore Kigali bafite agafaranga gatubutse, dore ko na business ye yungutse ubu akaba akorera mu miryango ibiri muri iyo nyubako ya City Plaza. Gusa harakibazwa niba ari urukundo koko cyangwa ari ukugira ngo ibikorwa bye byamamare ku bw'izina rya Mwiseneza Josiane. Wakwibaza uti ese haracura iki hagati ya Christian, umugabo wa Mwiseneza Josiane, n'abashoramari bafashaga Josiane ku bw'inyungu z'ubucuruzi bwabo? Bizaba intambara itoroshye kuko abantu benshi bashoye amafaranga kuri Mwiseneza Josiane bitwaje kumufasha kandi ari ku bw'inyungu z'ubucuruzi bwabo, bagira ngo bwamamarire ku izina Miss Josiane Mwiseneza, ukundwa n'abanyarwanda bose kurusha ikipe ya Rayon Sport abenshi bakunda kwita Gikundiro. Muri abo bashoramari twavugamo nk'umugore w'umunyamideli mpuzamahanga Mimi Mirage, wigeze kumuha akayabo k'amafaranga abarirwa hejuru ya miliyoni yo kugura imodoka, yitwaje ko ari ukumufasha ariko biza kurangira bigaragaye ko ari ukwamamaza iduka rye ricuruza imyenda hano mu mujyi wa Kigali. Wakongera ukibaza uti ese Josiane azunguka niyiyegura kuri aba bashoramari bamufashaga akegukira umugabo we Christian? Igisubizo nta kindi ni yego. Yego rwose, ijanisha ryo hejuru rigaragaza ko Josiane yazungukira mu kubana na Christian. Uyu musore naramuka mubereye umugabo mwiza, akubaka urugo rwe ashikamye atitaye ku magambo yaba y'inshuti ze cyangwa abo mu muryango we, kuko uyu musore ubusanzwe asanzwe azi gukora. Hizewe neza ko izina rikomeye rya Miss Josiane yazari byaza umusaruro ku buryo bukwiye, bikagera naho bazabarirwa mu bakire muri uru Rwanda.
ikindi kizere gituruka ku kuba Josiane ari umukobwa uzubwenge kandi w'imico myiza ubona ko azavamo umugore ubereye urugo cyane ko akomoka ku kibuye kandi bizwi neza ko abantu baturuka ku kibuye bazwiho kuba abantu bazi gukora cyane bakiteza imbere wakongera ukibaza uti ese Christian arasabwa iki kugira ngo atsinde abungukiraga mu izina rya mwise neza Josiane agiye gukura amata ku munwa uyu musore Christian umukwe w'abanyarwanda batari bake arasabwa kwambarira urugamba agakomeza cyane kuko abungukiraga mu izina rya mwise neza Josiane batari bumworohere rwose nibyo rwose biragoye ko abatari bake muzi cyangwa mutazi bagaburirwaga n'izina mwise neza batazamworohera habe na gake kuko ubusanzwe basahuraga bakirira mwise neza bakamuha intica ntikize bibaye byiza cyane rero kuba Josiane abonye umugabo usanzwe ari umukozi mwiza kuko iterambere yagezeho ari wenyine nta kabuza nashyira hamwe na Josiane rizikuba inshuro nyinshi Christian rero arasabwa gukomera mu bitekerezo bye akumvira umutima nama we nk'uko yawumviye yemera guhitamo Josiane mu bizungereza bitari bike by'ikigali byamushakishaga hasi hejuru ku bw'iterambere yari amaze kugeraho atitaye ko bamucinege baba basanzwe baziranye cyangwa basanzwe bamufasha kuko ntaho seki batanyura agamije gusenya urugo rwo rwa mwise neza Josiane na Christian natwe kandi twasuza twifuriza Christian na Josiane kuzagira urugo ruhire kandi urukundo rwabo rukazaramba rukaganza sibyo gusa kandi turazirikana yuko muri mwese muri gukukirana no nkuru hari abari batakurikiranye inkuru yo kwambika impeta kwa mise neza Josiane reka tuyibagezeho mu bitangazamakuru byandika hano mu Rwanda bitandukanye byakoze inkuru kuri mise neza ubwo yambikwaga impeta twabahitiyemo ikinyamakuru kimwe cyitwa hanorwanda.com kuko ari ikinyamakuru gikorera mu majyaruguru y'u Rwanda aho uyu muhango wo kwambika impeta kwa Josiane wabereye hanorwanda.com iratangira igira iti mwise neza Josiane wegukanye ikamba ry'umukobwa ukunzwe muri 2019 yambitswe impeta ni ibirori byabaye kuri uyu wa gatandatu tariki ya 15 Kanama 2020 bihurirana no kwizihiza isabukuru y'amavuko ya mwise neza Josiane ni ibirori byabereye muri imwe mu mahoteli abarizwa mu karere ka Musanze aho inshuti ze abavandimwe be ndetse n'abandi bantu bari baturutse mu ntara y'uburengerazuba mu karere ka Karongi n'umujyi wa Kigali bitabiriye ibi birori by'isabukuru ya mwise neza Josiane uko ibirori byagenze umusore akimara kumva ko Josiane agiye kugera hafi yashinze ivi hasi ubundi aricara amutegereza akanya gato Josiane yaje kuhagera atungurwa no gusanga umukunzi we yamwiteguye bihagije ndetse byatumye Josiane agira amarangamutima n'ibyishimo biramusaka mu rufunguzo rumeze nk'urw'imodoka rw'ibaragera dede rwari kwa matariki y'ubukwe aho biteganyijwe ko ubukwe bwabo buzaba ku itariki ya 15 z'ukwa gatanu 2021 ni mu mwaka utaha mwibuke neza ko irushanwa ry'umwaka ushize 2019 rya Miss Rwanda mwise neza Josiane yashyigikiwe n'abantu b'imbere mu gihugu ndetse n'abo hanze azi imbere mu itora ryo kuri murandasi kuri internet byanatumye yambikwa ikamba ry'umukobwa ukunzwe kurusha abandi ari byo mu ndimi z'amahanga bita Miss Popularity cyangwa Miss Populaire mwirushanwa mwise neza yagaragaraga nk'umuturage w'iyo mu cyaro nyine utarisize ngo yinogereze bakavuga ko atazarenga umutaru inkuru yishingiye ku buryo yinjiye mu irushanwa agenze ibirometero birenga 10 ndetse afite ibikomere ku mano yakoze benshi ku mutima bituma bamwe biyemeza kumujya inyuma igihiriri cya benshi baramushyigikiye banamwemerera ibihembo bitandukanye birimo amafaranga imodoka akazi n'ibindi uyu mukobwa yarashyigikiwe n'abamuzi ndetse n'abatamuzi bahurizaga ku kuba akwiye kwambikwa ikamba rya Nyampinga w'u Rwanda 2019 kuko n'abaryambaye nta kidasanzwe bamurushaga mu bakobwa 37 bagombaga kuvamo 20 berekeza muri bootcamp Josiane yatambutse yemye hashingiwe ku majwi yagize mu bamutoye ku butumwa bugufi aribwo SMS yajyanye n'abandi nyamata mu mwiherero amafoto yahererekanwa na benshi bashyiragaho ibitekerezo bimutandukanya n'abandi mbere y'uko umunsi nyirizina ugera wo kumenya Nyampinga w'u Rwanda mu minsi 5 hagombaga gutaha umwe
ku munsi wa nyuma w'irushanwa yahawe ikamba ry'umukobwa wakunzwe cyane ariwe Miss Popularity mu irushanwa rya Miss Rwanda 2019 tubifurije gukomeza kugubwa neza no kugira amahoro n'amahirwe Imana ikomeze barinde kandi bahumugisha turabakunda